Perezida murangije umukino mwakinaga n'ikipe ya Rutsiro muranganyije ibitego bibiri kuri bibiri mwawubonye gute uyu mukino muri rusange ntekereza ko wari umukino mwiza reka mbaze Feriste na Rutsiro ariko Feriste na barubitire kuko serious rari ibintu bibabaje ntago mbona umuntu uri ku rwego rwa Rulisa ufite badge kwa kwiriye kuza akayisiga amatotoro bene akakagena ngiye sinshobora kujya kurega ngo ibiki n'ibiki ariko abareba barebe buri muntu wese warebaga kuri televiziyo umuntu ariba ku karubanda reba penalty ha Rutsiro urebe na penalty yatwime none twebwe yagomba kwitwa gatanga ni karita utuntu yakoraga mu mukino gutanga amakarita biraho offside zidasobanutse seriously ibintu no kwisebya ngiye reka mbabwire I'm here against the world abanyamafuti igihumbi the public ubwayo igomba kuzagishija abarubitre bamenye ko ari member ba community ibyo bakora bashobora kwikora mu kibuga ariko community zagira hano zagenda ibaseka kuko ubu nkari urisa naca ku iposta abantu bakwiriye kumuseka baji yambaye haraniye ibyo yakoze yayisize amatotoro seriously with all due respect and if terurisa nabo bagenzi be it is a shameful thing kuko ibi birababaje ibi ndabivuga nk'umufana biteye isoni ninde utabibonaga hano none arahuzagurikaga kuri ibintu udutegeza ko rurisa ari umuswa cyakoze rurisa seriously shame on you thank you na ndatufite ibindi bibazo nka bibiri yes utekereza ko hari impamvu byakozwe ku bushake I don't rurisa ntabwo ari umuntu ugomba kuba manipulated ni umuntu w'umugabo nareke duhatane acurubanza rutabira ariko kuza gatoba ibintu yikoresha ibintu akangakangata this is rurisa ndakubwiza ukuri ubabaje abakunzi b'umupira w'amaguru urahemutse kandi ibi ngibi rwose nge ntabwo najya kureka arbitre muri ferwafa no nzajya nkurega muri court of public opinion nugira ahantu they name you they shame you thank you oh president ihangane gatoya buretse kugenda hari abasifuzi bamaze imitsi bahagaritse ejo bundi harimo abantu sorry president bivuze yuko amakosa ari kugaragara mu basifuzi uweje bundi yavuze yuko yarangaye ubu rurisa yarangaye oya nuweje bundi niba bitangajwe yarangaye ese nge ntabwo simvuga ku byabandi babahana munota ntagaruka atwangiye ibintu byashobora kudushyira muri make akoze ibintu nka biriya kubanda se bimaze iki icyo icyangombwa ijyano cya mbere ni ukwiga yawe ku giti cye rurisa uri umuntu w'umugabo n'abagenzi bawe n'uyu premier assistant boss nibagende bigaye shame on you